ngabanza umbwire niki kigutera amatsiko niki gituma ufotora City. Umujyi. Why? Kubera? Because no one's ever captured it. Ati nuko n'abantu benshi bagiye bigeze bafotora uyu mujyi. Not the way it really is. Bakawufotora nyine ukuri muri make uko umujyi umeze nibi urimo muri make. The heart of it. Mutima w'umujyi nyine. My goal, that's my dream. Ati niyo ntumbero yanjye nizo zanjye. Hari abaje bamwatatse ntango imenyetso nyine nanjye mfashe umwene gihugu kuba yakorerwa iki perereza n'umwe na rimwe. Erica's a pretty big model. Ariko umukobwa Erika wabuze yari umumodo urenze. Yari umustar unakomeye. Tabloids be interested in these. Really? Ko biri kose wagiye kumufotora nuko kubera yuko uzika amafoto yewe yagutwikira. I would know. Oya ntago byo ntago ntabwo yari mbizga ari umumodo ariko. Yeah, I wasn't stalking her. Nta n'umwe yari mu stalking ntabwo nagiye kumukurikirana ngamije kuba namukura ifoto ngo njye kuyigurisha. That's what you're indicating. Look. Nimba ari nabyo cyeka gusa. I saw these guys. Urumva nabonye ibisambo bifata umuntu ntarinzi. I thought that they looked suspicious, so I followed them. Urumva nabonye yuko rwose ngo unaye nabakurikiye nifotorera niko kubashaka iki kubatesha umuntu bari bafashe. But you did continue to photograph her. Ariko na nyuma ya abasambo bagiye amafoto mwayashimye. I'm not. Nayo nashimye. Harukuri ndakubwira ngo mukire kazi uziko ibintu wakoze rwose byamwemeje uve. Mwayashimye. Nayo nigeze nshima. I don't. Nayo rwose I don't. Nujya gufotora ujye witondera ikintu cyitwa na shooting zanjye ugomba kujyamo ujye utaha wame mu rugo uryame nimba ku muco bataragwa akazi c'est tout make nkorera zaturyayo No more, no muntu habi nyeneye just day shoots. ndashaka kugifotora ku manywa day shoots. I don't want you to shoot terrible things. Sishaka kugifotora ibintu by'ijoro namara ku mustari mutsohokana Magically transform into someone who does not call women broads. ati nakubeshya umugabo wanjye atangiye guhinduka umugabo ku muhanda gari ya moshi. I followed him into the subway. Ngo It's always a late train. Nubundi akenshi akunda gutega gari ya moshi za nijoro cyane late train. Probably the same one each time. Kandi gari ya moshi imwe igihe kimwe. He waits for it to empty out. Ategeza gari ya moshi abona amaze gushiramo. And then he kills them. Hanyuma kabica. None se abica gute kandi babashize mosheri? He butchers them like cattle. Aba baga ngubaga inka, he butchers them like cattle. I saw it. Nabyiboneye. I took pictures. Nanafashe n'amafoto. Nabyiboneye. Never find the remains because he unloads the meat somewhere. Atakenshi ntabwo ajya abona ibisigazwa by'abantu yishe kubera ko inyama hari aho bazivaniramo. Nyama z'abantu bayishe. Bamvanye muri gari ya moshi nahwereye. Nisanga muri meat plant cyangwa se aho batunganyiriza inyama. Here's what we're gonna do. Ukeneye kugendera karayesi. Ntabwo worohewe. Ubu ni uburwayi bwo mu mutwe. Bumwe bwitwa norgiscotomania. Norgiscotomania ni uburwayi bufatwa abagore mu mutwe. Abakunda intoryi niyo bavuga yitwa norgiscotomania. Rero wowe kamera yanjye nayo ntayibuze. Wowe urwaye kamera scotomania. Ngo ni uburwayi bwo mu mutwe bw'abantu bakunda gufotora. Ambulance, okay? Nyine guhamagara ambulance wasaze. Umugore rero uri umugore abanye ko muri yacanga yitaka ibimenyetso ntago ibimenyetso ari ku mudomo mabuja. Let's talk about what really happened. Tuvuge basi kubyabaye byanyabya ha. The tenant said a family heirloom was missing. Wavuze ngo mugenzi wawe ngo waburiye mu nzu yo uri murarega. An album. Umugabo n'ibya album z'amafoto bafotoye. He wants it back. It's a timetable. Murashaka kamera. With a check. Basi nabonye na timetable ya gari ya moshi. For every murder going back 100. Urabona uko babicanye abantu bagicana. Mada ibyo kumbwira ngo timetable y'uburyo yicaga abantu urere ibyo ntago byumvikana. Ma ikimenyetso gifatikanye ne facts. The tenant doesn't want to press any charges. Ntagarega twapfa gufata umuntu tumufunge. He just wants his property back. Erega wasanga nawe yashaka imitungo ye. I don't have it. Ntabyo mfite. Jurgis does. Ako Jagis yari amaze kubona kamera. Jagis uvuga ngo wabonye kamera wari. Look. Ngomba gushaka Jagis. You've already admitted to breaking and entering. Erega wa mugore nkubwira ikintu cyambere. Wakoze ikosa ryo kujya kwinjira mu nzu y'umuntu ataguhaye karibu. That's very serious. Yecu kandi ikintu kiri serious hano twagufungira. I can hold you for that alone. Wenda nakwiyangane kubw'iryo kosa wambwiye. Ibaze ko wowe waje ukavuga ngo ninjiye mu nzu y'umuntu. Ibyo no gutera umuntu mu rugo rwe. If you do not go back with me, I'm gonna go back with someone else. Ndaza gushaka umuntu tujyana nayo. And you'll be arrested, Miss Jones. Rero Madame Jones nusubira mu rugo rw'umuntu ataguhaye karibu rafu. Aracyakora ibitangaza we Yesu, aracyakora ibitangaza we Yesu, aracyakora ibitangaza we Yesu,
aracyakora ibitangaza. Aracyakora ibitangaza we Yesu, aracyakora ibitangaza we Yesu we. Reka nongere gushimire wowe ubana natwe umunsi ku munsi, we wakoze subscribe cyangwa se like, share ndetse na comment, ubikora uko bwije nuko bukeye cyangwa se uko ugenda ubana natwe. Imana y'amahoro ikomeze kuguha imigisha myinshi kandi ikomeze kukurinda no kukurengera. Jende Salomo nta kinanira Imana nk'ibisanzwe. Ku bantu musanzwe mutamenyereye cyangwa se mutari muzi mumbonye bwa mbere, reka mbasuhuze, mbifurize kugirirwa neza n'Imana kandi guhabwa umugisha n'Uwiteka. Aha ni kuri Salomo TV, ni kwa kundi tugira gutya tukagenda tuganira ku bintu bigiye bitandukanye. Yesu rero aracyakora ibitangaza, Imana iracyakorana na Yesu Kristo, dore ko n'ubundi ijambo yahozeho kandi ijambo yahoranye n'Imana, yahozeho kandi yahoranye n'Imana kandi ijambo yari Imana. Bishatse kuvuga ngo n'ubundi Yesu yari Imana cyangwa se Yesu niwe Mana. Ko iyo ubonye umwana ubonye umubyeyi, iyo ubonye umubyeyi ubonye umwana. Nicyo gisobanuro cyo kuba hariho umubyeyi ndetse n'umwana. Nimba rero Yesu agikora ibitangaza, nimba Kristo umwami agikora imirimo n'ibitangaza, reka mubwire ngo turamushimira uko bwije n'uko bukeye. Abo mu idini ya Islam bashima Muhammad nk'intumwa y'Imana. Ibyo ni ibintu abantu benshi bazi cyangwa bamwe na bamwe bamenye. Ndabashimiye rero mwe mwese mubana natwe uko bwije koko nuko bukeye. Ndabashimira cyane, Uwiteka akomeze kubarinda ndetse no kubarengera. Nakoze indirimbo cyangwa se na prodinze indirimbo nshyashya. Ni indirimbo ivuga ngo Mana warakoze ni ukuri. Bamwe basanzwe bayizi, mujye kuri YouTube channel ya Salomo TV muyirebe, kandi n'abayirebye namwe ndabashimiye cyane ko mwaduteye inkunga yo kuyireba. Mukomeze mubirebe kandi mubisharinge n'abandi benshi. Ni ibintu byiza rero kandi ni ibintu by'ingenzi. Ndabakunda, Imana ikandusha, niko bimeze. Maze iminsi itari mikeya kandi nanone itari myinshi cyane ntari meze neza, nari ndwaye bikomeye. Nazaga mvuga ariko mfite n'intimba, mfite ikiniga, ariko ubu ndashima Imana ko hari ikintu Imana yakoze. Imana yakoze neza. Umugani wa ndirimbo ngo Imana yakoze neza mu bidushimisha, Imana cyangwa se n'ibidutangaza. Imana rero yakoze neza, kuba yaraturinze byari bikomeye. Aravuga ngo Mana warakoze kuba waraturinze, byari bikomeye, cyonje gushimira. Akira ishimwe ryanjye, cyonje gushimira, cyonje gushimira. Akira ishimwe ryanjye, waranyitangiye, urababazwa ku bwanjye. Jye nari umunyabyaha utari kubabarirwa,
wari wifitiye ubwiza bwari bwihariye rwose, mbese naguha iki kumbona ntacyo mfite, mbese nakwitura iki ko mbona ntacyo mfite, nguhaye umutima wanjye nguwiyorere, icyaha cyanjye ndacyemera kandi ntabwo nzongera, icyaha cyanjye ndacyemera ndaje ngumbabarire, haleluya haleluya, warakoze n'ukuri. Imana yarakoze kutugirira neza, Imana yarakoze kuba tugihumeka umwuka w'abazima. Murihangana kubwo video yatangiye isa neza birangira urumuri rumwe rutabonetse, ariko turakomeza kubana mu minota itari myinshi, minota itarengeje 10. Nshaka ko ikiganiro kitarenze iminota 10, ngira ngo ngeze ku munota hafi wa 7, ariko reka mbabwire ngo mwe mudukurikirana umunsi ku munsi, mukurikira ibikorwa byacu, mujye munibuka gusharinga nk'iki kiganiro. Niba ukibonye gisharinga abantu, indirimbo nimba bayibonye isharinga abantu, uzaba ukoze umurimo ukomeye kandi uzaba ukoze ikintu gikomeye cyo kudushyigikira ndetse no kudutera inkunga. Mvuga ngo nta byinshi byo kuvuga, narinje kubabwira ku iyo ndirimbo, mbabwira ko tuzajya tubana gusenga, namwabonye ko ngenda nzana ama episode nk'ubu nyine iyi ni episode ya 3. Mvuga ngo rero ni byiza, ni intambwe ikomeye, tugeze muri video zigeze muri 220. Ntabwo ari video nkeya ukurikije n'amafaranga umuntu akoresha n'ubushobozi bwo kugira ngo ikiganiro abantu bakibone, ucyapolodinga kigaragare, aba ari ibintu bigiye bitandukanye. Bavandimwe rero reka mbabwire ngo Uwiteka abarinde kandi abahire. Nsuhuje cyane abafana ba Rayon Sport na APR ndetse n'ikipe y'Amavubi n'ikipe zose ziri mu gihugu cy'u Rwanda, APR FC, Rayon Sport FC, Kiyovu Sport FC, Police FC, Espoir FC. Espoir ni ikipe y'akarere ka Rusizi, ni ikipe y'iwacu. Gicumbi FC, AS Kigali FC, AS Muhanga FC, Gasogi FC, ikipe zose Mukura FC. Mwese ndabasuhuza cyane, kandi abafana b'amakipe bifurije kurama, nizera ko twese duhuriye ku ikipe y'Amavubi y'igihugu cy'u Rwanda, aho yarayitsinze ikipe yitwa ngo igihugu cyitwa Grenade, nimba ari Grenade nimba ari ikipe, irayinyagira ibitego 4, kandi wumvaga ko genda kwitwa Grenade. Grenade rero nzi ko ari ibintu bitwika, ariko uburyo bayitwikiye ariya kuri stade Amahoro ni ibintu bitoroshye naka na gato. Rero ndabashimiye cyane mwe mwese tuba turi muri Showbiz Entertainment, mbashimira mbabwira ngo Uwiteka akomeze kugenda abana namwe, mudushyigikire, ni ibintu bikomeye kandi dushyigikirane, ni iby'ingenzi cyane. Uwiteka azakugirira neza, nawe niwifuza ko mugenzi wawe agira ahagera. Reka nsubiremo aka kantu ngo Uwiteka azakugirira neza, nawe niwifuza ko mugenzi wawe hari aho yagera. Nshimiye n'umuvandimwe rero nawe twafatanyije kugura ibyuma byo kuri YouTube, nawe ndamushimiye. Uyu muvandimwe nubwo abantu badahora bari kumwe cyangwa se bitewe n'impamvu z'umuntu ku giti cye, ariko ndamusuhuje uyu muvandimwe witwa Nahimana Vincent. Aho uri rero, Imana ikomeze kurinda n'umuryango wanyu. Twahoze turi kumwe kenshi, wahoze uri umufatanyabikorwa kuri Salomo TV, ariko kandi nzi ko iminsi nyine ni imitindi ihora ihinduka, ariko kandi ikanibagirana. Iminsi ni imitindi ihora ihinduka kandi ikibagirana.
ndizera ndashidikanya ko ibintu byose bibaho kubw'impamvu, abadapfuye kandi ngo barabonana. Reka mwese rero mbashimire, barinde, murakoze, ciao ciao.